Emed. Yeah. Ubuhagarariye abayobozi muri ino studio. Yego. Arakubaje ati rero umuntu bita Yuvenal wabayoboye akaba ikipe ikomeye ariko akaba yagiye ashinjwa kuba ibibazo mufite yarabigize mu ruhare. Hari ikibazo yabafitanye n'abayovu kugeza ubu. Ndagira ngo nkubwire yuko no mwihurizo rikomeye Kiyovu Sport yahuye naryo harimo iryo zina. Harimo iryo zina kubera yuko mu muco ubundi uranga aba sportif hari ibintu umuntu akora yakwemera ko mwicarana hariya mu gikari mukicara mukabiganiraho abantu niba ari kunengana nabivuze bakanengana ariko ndagira ngo umenyeshe ko urubanza twari dufite rw'igitego habayeho kumugobokesha ubwabyo no mu rukiko ntiyaboneka ubwabyo reka mvuge ibya nyuma kumugobokesha mu rukiko mbaje Juvenal ni bigera gute aho nababwiye ko ngende navuganye nawe nyuma ya match amagaje Claude nabikubwiye mubaje ni kugeza aho bakugobokesha mu rukiko nuboneke ati se wagiraga ngo ngiye mboneke gute mwaranyirukanye muri Kiyovu birimo birumvikana kese rero ngari mwibazaga muti Juvenal hari ikibazo gerana n'abayovu mwese murabizi ko kugira ngo imodoka yongerogaruka muri Kiyovu Sport habaye imbaraga za Libre iyo umuntu umuvandimwe mwakoranaga wabayoboraga bigeza aho Libya kubakiranura nitubeshyane nta kibazo kiba gihari izibani aba bakinyi bose mubona bose ko baturize nta numwe Karim yigeze arekrita nta numwe General yarekrise nta numwe David yarekrise muri aba baturize bose sibyo abantu wajya kucera umuntu agahita kubwira ngo ariko ngo murabizi ibyishimo yaduhaye yaratubwiye ko Rayon Sport itazamutsinda nigeze imutsinda nibyo nta muntu ugira ibibi gusa ariko turimo turareba uyu munsi ibibazo twasigaranye byo bishobora kudushyira habi kurusha gutsindwa na Rayon Sport yego byo bishobora kudushyira habi kurusha guhiga kutagira ibyo bibazo na Rayon Sport ikatwitsindira ikishima ko natwe tuba twarishimye dutsindiye yindi uyu munsi rero mbabwiza ukuri yuko izibani zose turimo turazira ibibazo by'amadeni dufite ubwo ye Claude niba waruhari yigeze kwivugira ati ibingi murimo murabona nibikeye cyane yarabivuze ati mubona nibikeye atari nibindi muzabona urumva rero iyo umuntu agiye kukubwira ati ukabwira umuntu ngo urarwaye agahita akubwira ati ahubwo wita kubwo burwayi utarapfa urumva n'ubwo ngo tutabeshyanye aka kanya wajya kuvuga yuko abanye neza n'abayovu gute abanye neza n'ubuyobozi bwa Kiyovu gute abanye neza n'abayovu bemeza ko hari ibyishimo yatanze kandi utabyemeza wese umusportif sibyo umuntu ukubwira ati nciye akarongo Rayon Sport nizongera kudutsinda niwe mukeba muri Kiyovu tugira sibyo ihindura inzira rimwe akajya abanyuza Nyacyonga ubundi akongera akagaruka akabanyuza Norvege ibyo ni ibyishimo ku mufana pe nako ni ibyishimo bitaduha igikombe na kimwe kipe zindi zigasohoka tugategekwa cyangwa tugasabwa kuzishyigikira Kiyovu yarayubatse yari ikomeye birumvikana iyo kipe yari ikomeye nibyo nakubwiye yari ikomeye ariko ikomeye ku madeni nibyo turimo turazira tumeze nka ba bantu hari umupasiteri imerutse kumva ngo wagiye muri hoteli n'uwo bari kumwe bararyama miliyoni 500,000 mu byumweru bibiri birangira no kwishyura umunsi umwe binaniranye natwe rero Kiyovu tumeze nka wa muntu uri muri etaje uri muri apartema ariko uzi neza ko utazayishyura niko twabayeho twabayeho mu bihe byiza tubaho twishimye tunagaragara neza ariko mu by'ukuri turi kwigera ibitari byacu aha rero icyo nakubwira cyo nongere mbigusobanurire bimwe mu bibazo duhanganye nabyo ndetse byaje no gufatirwamo ibyemezo bikomeye kubera ko kuva umupira watangira mu Rwanda nibwo bwa mbere umunyamuryango yambuwe umunyamuryango Juvenal yambuwe umunyamuryango Juvenal umunyamuryango umunyamuryango by'agateganyo komite nyobozi imaze kwicara nyuma y'ibyo yari mukurikiranyeho baje gusanga ikihutirwa ari kubanza kumwambura umunyamuryango hanyuma inteko rusange igihe yabamaze kwisobanura ku byo abazwa azakomezwa no kubazwa inteko rusange akaba ariyo ya konfirima cya cyemezo cyangwa se mo kimwe ikagikuraho urumva rero bigeze aho ngaho n'ubwa mbere mu byumvishe mu mupira no mu Rwanda aho inteko rusange iterana ikava mu kazo ngo tumwambuye umunyamuryango sibyo byakozwe rero na komite nyobozi nabibabwiye kandi mbifitiye gihamya kuko byarabaye reka dushimire bibi tuvuza akanyenyeri ati reka meshyizeho ayanjye umunsi utarashira akanyizo uyu mushuti wawe tunamusuhuze Kayisa nawe bibi Kayisa ashyiraho rwose n'abandi babyumve aya mafaranga yagize akamaro ariko nagira ngo mbabwize ukuri yuko kandi si we wenyine ni buri muntu uwo ari we wese muri Kiyovu Sport kuko mu ntego za Kiyovu Sport harimo discipline amitié na victoire igihe cyose rero umuryango uyobowe n'umuntu w'umusaza nka David nagira inama ko n'undi uwo ari we wese waba ufite icyo yikekaho gusabira imbabazi hakiri kare ejo cyangwa ejo bundi bitazava mu kwamburwa ubunyamuryango gusa ahubwo umuntu agashiduka yashyizwe no mu nkiko
ko tuyobowe n'umuntu mukuru uyu munsi udashobora kwihanganira ngo imedia yakoze amakosa gusa bamunenze byarangiriye aho ngaho ntago bizakunda anytime rero uwari we wese muri Kiyovu Sport bitewe n'imyitwarire agaragaza bitewe n'uri we ndababwiza ukuri ko ibihano bizagira ku bantu benshi ariko tunashimira no ngere mbisubiremo abakomeje kugaragaza ko Kiyovu ari yabo Emet David umubwira ashaka manota ibindi byose izo nzitwazo nibindi Emet hari kintu nabonye kazungu biragoye kazungu kugaragaza kuri president w'ikipe kubera protocol ndende udatangariza rita ziri positive ejo se nabonye umuntu anyandikira avuga ati ndambiye bitutsi byawe kuri radio bitutsi byande urinde wowe unyandikira ngo ni David uyobora Kiyovuye ese wampe kintu kimwe kigaragaza ko nagututse niko yakwandikeze niko yanyandikije ubwo rero niyo ari gitutu ariho cye niyo mpamvu uze ngo mubwira ashaka amanota kuko hari impamvu zitazashoboka niba utabona amanota twebwe ntituza hano kugusesengura ntabwo tuzanyura ku ruhande kazungu buhisha byinshi David ejo arantunguye rwose ariko kubera igitutu ariho cya Kiyovu n'uburyo itsindwa oya kumucambo wabyo nge numvishe oya na Emedi arabizi kuko ikipe idatsinda Emedi ntabisobanuro bindi rwose oya president arimo aratwumva ndabizi gihe ibintu navuze navuze aradukurikira yari ikintu nge ntemeye n'ukuntu muri situation ni situation igoye pe kuri buri muyovu wese ahari atishyizemo ariko atishyizemo nge nana mushimira ko byibuze kimwe mu bintu yabanje kurwana nacyo kwishyura kwishyura ayo madeni icyo cyo turakimushimira ni vi kuko ahubwo benshi byarabanani ariko kwishyura abakiri umunani wagize ngo abandi bajye bahunga iki nta kindi bahunga yari umusozi nubona president nubona president wayoboraga ukumva umuntu nakubwiye ngo ngewe ndashaka kuvaho ubuyobozi buraryoha ariko umuntu nakubwira ngo ndashaka kuvaho niko abona ibibazo arimo kubazwa kandi nta wundi ubibazwa atari tayari yo kugira ngo abibonere ibisubizo ntabishoboye ngewe icyo navugaga ameze nk'umuntu muri situation yabaye nk'umuntu nyine wabirekeye aho ngaho ngo bategereje ko bizakemuka aravuga ati cyaba cyose iriziritse yaba yose tuyakire oya ameze nk'umuntu wakitse intege mbere y'abakinnyi staff technique niyo murebyo buri stade ubona ameze nk'umuntu wabyakiriye impamvu na Claude impamvu na yaba twasobanuriye twa ducambuwa twe ariko icyo twumva nyange mu basobanuriye cyo mwemereye abakinnyi cyarimwe barega muri FIFA bose ugashobora kubishyura ugahangana n'ibindi oya ni icyo kintu kirakomeye icyo nakimwe ndagira ngo mbabwire yuko nago muzi ko umutoza hari ingingo yagiye akagendera rimwe na Juvenal ni ubizi ko ari we watoje bwa nyuma hari ingingo yego yagiye Juvenal gihari Juvenal kandi yafashe isezo ya Mateso ndakubwira ko Juvenal yaje kugeza ngo azana Andre Landi ayoborana na Mateso ariko ndakubwira ngo match ya nyuma hari ingingo yayiyoboye hakiri Juvenal iki ndimo ndashaka kuvuga ndagira ngo umenyeshe ko mu baturezi hari ingingo arimo kandi yari afite rezo mwabareze gute unaze ko bagombaga guhembwa imishahara n'uko hari ingingo twamwishyura akishyura staff kandi ko amasezerano yabateye nabareze muri fa muri bani dufite arimo mwamwishyura bani twari dufite yari ishyura yararangiye gusa nabo mbashimire rwose hari umuntu wabimbwiye ngo hari aho byageraga ukabona hari ingingo ubwe ni urimo guhamagara metre we umunyamategeko we ukavuga ati nyabuneka ihute kuko amatariki yo kwandikisha abakinnyi agiye kurangira Kiyovu yibani veho buriya ngo abungiriza be niwe wamushyize igitutu kujya kujya kureka urimo kubyumva ubundi ntabwo nari mbizi ubwo ko yagiye muri FIFA byarabaye kubera umuntu yarambwiye ati hari ingingo ni imfura cyane bose basigaye baba bafite abanyamategeko ku buryo n'abatoza bafite abanyamategeko hari ingingo yishyuza reyo hari ingingo yishyuza Sofapaka n'uyu munsi arazishyuza umuntu we umuzi yarambwiye ati kugira ngo yishyurwe na Kiyovu yashyizweho igitutu cy'abungiriza be bari ati niba utayashaka twebwe turayashaka oya ariko ati nuko byagenze ati nawe ubundi hari ingingo ntajya areka ibibazo bya Kiyovu Sport habayemo ibintu bimeze nko guhimana njyewe hari abakinnyi bo muri bakinnye muri Kiyovu uyu munsi bari muri APR sibyo bakimara kugera muri APR ikintu cya Ibubu yababwiye yarababwiye ati vraiment ndababaye kubona nje gukinira mu gihugu bwa mbere nkahita ngira abanzi b'ikipe nta ruhare nabigizemo Shaibub na John Mano kugira ngo twebwe izo bani zabo bashyire iriya pressure abantu bajye bavuga ngo mu byumweru bibiri baba birangiye ntago ari Shaibub ntago ari bo iyi mipira yacu ibamo amadiru niyo mpamvu nababwiye ngo ikintu nababwira cy'abantu bazumirwa harimo harakorwa ubushakashatsi bwo kureba ayo mafaranga twatanze kuko twaranayatanze ese byari bikwiye kazungu uyu munsi umukinnyi arakwishyuza totalite y'amafaranga umugomba mumaranye imyaka ibiri ninde mukinnyi wamara imyaka ibiri kuri rekirite mwamwemereye miliyoni 16 utaramuhaho n'imwe
Biragoye. Turimo turaganira umupira. Umukinyi ukubaze. Recruitment mwemereye. Ni gute yazaga kina recruitment ntaba ruvango. Ntaba ruvango zari 20. Abona 7 hasigara 13. Oya, biragaragara ko kuva yaza ari zero fra. Urabizi ko umukinyi yakwemera salary yakajya tegereza amezi 5 ariko eba recruitment ya abahishaka. Chaino wanga kutanjiri mnyitos. Ata utara ya mungu. Sibjo. Nase ni zaimana. Bakari sarashidi badu sinyembele. Ni zaimana juma avuwa kuti vitanuni na mara. Bakari sarashidi badu sinyembele kuloti. Hmm. Ivi waso lero nipyo na nimdi mwanda kubugira. Wenda muzina lija presida wanje mumuomfe. Hmm. Bila sabako afashkwa kujirango mobilizasi. Kwa ruga banu umfi wazo chio vipori vite. Ndete wanabijire muruhari. Davidi uyumusi. Afu iburazi. Ajaje kutufashi wazo kwa muna vigoye hani chigari. Na undi munu responsable wazi. Nicho bisobanuye. Natwe kwemera kumutora tuzi neza ku rugo rwa ruri muri Canada. Sibyo? Azaza hana kamara amezi 2 kubera ko ari Kiyovu mundi bitakagombye. Ibyo twabyemeye kubera kubona ko hana gaciro umuntu yaduhaye. Uyu munsi rero ba bantu bamenyereye ngo tugifite ngo runaka ngo yatsindagara yuko ngo abishaka niyo bakitubwira ngo izi komite nacyo zimaze. Nta amafaranga zigira. Nta izigizi mwashatse umukire. Umukire muri iki gihugu ushaka ninde ninde? Duhere kuri ndi. Uyu munsi amafaranga yo muri uru Rwanda afite agaciro. Umuhanzi aragenda agakora igitaramo akabona miliyoni 50 mu gitondo wambwira unyoherereza bitana gatabwira ndabura hebyiri. Kwibaza nari mfite ndabura hebyiri. Twese turi muri mwe. Umuhinzi umunsi ari mu gihombo kwe yabuze imvura. Urimo kubyumva? Kwa muganga uyu munsi biri muganga wese afite ubwoba kubera icyorezo kitwa Marburg cyaje. Buri muntu wese afite ibibazo bye. Uyu munsi rero nibutekereza ngo Kiyovu ko twe tuvuga ngo ni ni abakunzi ba Kiyovu. By'umwihariko tuvuga ko abanyakigali ni yacu. Sibyo kurenza abandi. Oya ibibazo bya uyu munsi turashaka ko David adukemurira ibibazo cyane kwijana. Oya ibibazo ni bisanzwe. Tubwizanye ukuri. Ikibazo rero cyavutse ni cyangwa icyo cy'abantu batari bafite amakuru ari nacyo naje gukora kugira ngo mbahe amakuru ko bibwiraga ko byari byo byose. David yemeye kuza kuyobora Kiyovu Sport nta bushobozi afite nkuko byagiye bivugwa, nta amafaranga afite nkuko byagiye bivugwa, ariko bakirengagiza ko Kazungu yadufatiye ofisi kuri Maison Tresor ari muri Canada nta kintu ayoboye. Adushyiriramo abakozi batatu atangira kubahemba ari muri Canada nta kintu ayoboye. Byarabaye bintu tubizi CEO wa Kiyovu ngo no mu minsi ya nyuma ba Karimu bayobora niwe ngo wajya gufasha. Ndagira ngo umenyeshe ko ngiye werekana. Komite yari iriho, komite yari iriho, uziko nari nyirimo. Komite yari iriho, generali yaje kudezatinga ndacyamufelicita ni byiza. Icyo udashoboye urigendera. Kunyunyumba kagenda. Sibyo? Koze wizidroni yagarukiye kure kubara hari. Yaranyunyumbye arahari. Yaciye mu cyanzu. Arahari tumushimire. Uyu munsi Claude chat za Karim, chat za Muhire, urabyumva? Donc barabaza David nabamwereka ku kipe nyirari yabo kandi byo twe turabishima. President nonese ko mutatubwira, nonese president ko mutatubwira na akabararakaye. Nonese aho urambwira ngo ko nababwira igihe wayoboraga wowe bibore wabirangije. Izi bari subundi hariyo nateje wowe Karim nage izo mpaka. Zo zirahari pe. Kuba rero tubona nabibabwiye ubuyobozi buri hafi ya David yo occasion azayipfusha ubusa. Ariko resulta abayovu bakeneye ni victoire. Umufana name forume ajyagira. Kiyo vidatsinda. Kiyo vidatsinda. David yabatwiyaba twumva atakumva twarebye 11 ya Kiyovu. Kanavaro kuba kina 11 ntibivuze ngo Kiyovu vidatsindwa ntibishoboka. Yego. Twarebye 11 ya Kiyovu ibanzamo. Tubona mu mwanwe nitimbo hariya nini. Nitimbo kandi nawe amaze kujya ka experience nyine. Abandi bose na bakongwe muri champion. Nanga n'urugero rwa Rayon Sports yatwaye champion. Umukinnyi witwa Mose ngo turaza gusubukura imikino nawe yaje. Kwa mugani Tansele nabonye ngo yari Tansele Mose ngo yaranze ngo yari kuza ku cyumweru buri. Muri rupo parje. Bashatse kuduha amafaranga kandi twari kuyafata ngo twafasha kirongozi. Amafaranga kirongozi ibi nabyo tubonye umwanya kubisobanura abantu baravuze bati komite yaje igurisha gusa iyo tutagurisha kirongozi byari bigoye no kugira ngo tubone icyo duhera izo bani zivamo. Twara mwigomwe atari uko tumwanze. Ariko so wabuzwe ndi kuvuga. Twara mwigomwe kuko turi kumwungukamo. Ufite itungo rero. Birumvikana. Ah, andi kintu abantu batazi umupira no bucuruzi. N'uyu munsi ngo iyo tuza kuba tutari muri ibani ya FIFA. Iyo mpamvu umuntu ayo natinze. Kandi tukinegosiye amafaranga baduha ikipe yaramushimye. Ariko twavuze tuti se turagurisha umukinnyi kandi tudafite ubushobozi bwo kongera kwandikisha. Uyu ubwo afite ibyangombwa bituma akina. Umutego naho. Aracyafite contract yayo. We contract yayo kiracyahari. Iyo mpamvu yashakaga ko rupopo iduha amafaranga kugira ngo yigumire iwawe. Afate kase.
eh afati amafaranga nago yari make ugereje championnat yacu kwimeze harimo agashara kamezi nka habiri ahubwo leta ariko twaravuze tuti kuva dukeneye abakinyi birimo birumvikana kuva dukeneye abakinyi kandi yari garagaje muri sezo y'ubushize ko n'umuntu bashobora kuyobora abandi irandeshye tuvugana mu bakinyi tuzajyana mu mwiherero azaba hari azaza gufatanya n'abantu aho bakinyi baramazani nibo twakomeje kuvuga bari bamaze igihe tukibaza ngo tubare kure tubagumane tubare kure Boateng aracyahari n'umukinyi wa byose yego maze iminsi ngo araba twiriyeho kubera ko twe twamaze kuzana abakinyi bashya ariko turi obligé none no kubabwira tuti kubinginga ni kubinginga n'icyo bisobanuye mu kinyarwanda tubabwira tuti Boateng jeune twarawe amaherere twara yakoze eh tuzababwira tuti amaherere Boateng ubwo ngo somutoza kurusha ko umukinyi mu bwonko bwe yarawuretse ariko bamugarura kuganiriza bivuga oya urumva harabakinyi baba bakunda ama equipe equipe ya ba Desova abari ko mbyita mbese equipe itamufata nkuko wayumvikiye kuba imufata agahita avuga ati byiza wabivamo Ariko wamuganirije Boateng nakuze ariko aracyafite imbaraga zo kwera Boateng iri mukuru n'asubwo ibyo cyari mutoya none se abaganga bo mu mutwe baba bamaze iyo umuntu wese yagize depression niyungabana n'umuganiriza kanyezo niyungabana n'ibyo ndakumva uko ikintu gihari ibyo yatanga timbo ntiyabitanga muri media ndio ndimo ndakubwira ko oya na physical n'izina rye mu kibuga itubeshya ntago umufana uko yaba arimo kubona ndamazana ariko hagarara ariko ari bone ibyo twavuga byose cyo bifite jihad ikagira ndizerike ikagira kazindu ikagira kanavaro ikagira makenzi ikagira Dieme ikagira Ramazani ikagira Bayo ikagira Desire ikagira Tansere waje ikagira Juma na rushibura ikagira barushibura iyo kipe y'urugamba yagarushwa oya oya na nubwira David ngo ibirazo vitura bifite ari maratwunga ariko nashaka maroko ikipe yatsinza y'Isigali ntaho yagira hari ni nawe twashingiye yego yabanje ugitego nayo isigara kishira ubone cya kabiri iyo kiyo visinute n'amagaju habayeho imiyoborere idahwitse abari ko mbyita kubera ko abakinyi baragira ibibazo babura uwo babibaza ngo bahe n'igisubizo abatoza baragenda bagira ibibazo babura uwo babibaza hanyuma komite isigara ishaka amafaranga itegereje intsinzi gusa irayibura urumva bya bice bitatu bigomba guhuriza hamwe n'abantu n'umusaruro ntago buri gice cyakoresheje itindi ariko uyu munsi abakinyi babwiye ko umwenda w'icyatsi bambaye w'ikipe yitwa Kiyovu si ikipe itsindwa ni nayo mpamvu twababwiye ngo ntihagire uwitwaza ngo ni umwana si ikipe itsindwa kazu twaje tuha urugero rwa Kedi niba mubyibuka Kedi na Sare kugira ngo baze gukina umukino wa mbere bakinye ni APR na APR kuri sibyo nyamirambo ya twamuhagaritse Alex yahagaritswe kapiteni na vice kapiteni Kirasa afata risque ashyiramo Kedi ashyiramo na Sare tujye gukina na APR yamacho yuko kazo byarangiye match ari 0-0 amapoto ya Kedi Kedi yafashe migi aramubumba niyo mukino uriya mutoza wa APR yahise abwira abayobozi ba APR ati kare akana karesha n'ifuni mutakazanye ntacyo muba mumaze match yabaye kwitara akoreshwa imbaraga z'umurengera za murabyemera cyangwa murabyanga ariko turamujyana iyo niyo Kiyovu nicyo nabwiye bari abana rero tuganira nabo ndabwiye ntago dushaka ko bakomeza kubita abana mwumve ko mwabaye abasore ufite ibiro bikeya turamujyana muri resitora kwa mama Fede wabyumvise ugitonda agenda afate boyiro dufite abantu nka baroje bari tayari agenda afate supu dufite ba Padiri Thomas yes afate supu mu maraji abandi supu z'inyama zitukura bagende bamuhisa amazi cyangwa bamuha inkoko umwe mu bamambure ba Kiyovu umva ushaka kubaka niko bigenda niba turimo turava mu madeni tuve mu kintu gikomeye ubu rero turi muri chantier turimo turubaka ntabwo uri bufate umwana rero ngo ufate umwana imyaka ibiri ugaburire harimo no kubaka umubiri bamukoresha imyitozo sibyo mwibuka ko Mbarenga match ya mbere yakinye yakinye Batista mushyize kuri kabiri kuri match ya Rayon Sports ku mahoro radio yarakoze iki harya urimo kubyumva si kibazo yari yagumutse kubera amiko Batista aravuga ati ni nta nimero kabiri igihugu gifite nk'uyu Rayon Sports dutsinze Batista yatewe amacupa wabyumvishe Batista bamutera amagambo bavuga ko nubundi ari umureyo aje kugambana Batista abamwegerana babwira ati ariko jyewe ndi umwarimu kandi ntago umukinnyi ushobora kuzamenya icyo umwongera cyangwa icyo umugabanyiriza ku kipe noye ikipe nziza rero kumugerezaho yari ingiye guhera icyo gihe kugeza uyu munsi nimero kabiri dufite mu Rwanda mu kipe y'igihugu niyo Mbarenga umukunda byemere utamukunda byemere so biravuga iki rero abakinnyi bacu n'abana
kuko bavuye muri junior bagomba gukura ko bagiye mu kipe nkuru siko bimeze se niba bamaze kugera mu kipe nkuru rero umukunzi wa Kiyovu Sport tuve mu matiko aba barashoboye cyangwa ni bashoboye wowe ushoboye iki mbo twavuze ni fato uyu mukinyi twazamuye kugira ngo mukundishe Kiyovu mujyane nabivuze muri restaurant hariya ajye abona boyiro ku gihe arire ku gihe wowe nubimugaburira nawe uzamutegeka kuryama kare cyane nta mukinyi wazamutse muri premiere division ya 17 ngo kujya bahuse banyina bo bambabarire navuga ko ari kabiri k'abantu bakuru niba ukiri umwana w'umusportif niwemere kuvuga ngo waragiye mu kimanga sambiri buryamye buriya impamvu mubona umupira wa jihad urimo kwevoriwa bibi ni nyina aramuposting pe aramukunda ndakubwiriza ukuri umuntu wabwira bibi ngo jihad mubonye kimisagara ararimo kubyina yahita fata moto akajya kureba ko ari byo aramukunda cyane kandi nawe nkabimushimira jihad kuko yerekana ko izo nama umugira arimo arazumva urwo nurugero natangaga mwese rero nimurebe umusaruro arimo gutangwa umwaka ku wundi agenda agaragaza ko arimo arajya muri wa mwuga yahisemo ni isomo ryiza rero ku bandi bakinnyi ni nabyo twabwiye Juma tuti aba bahungu baje nk'uko waje buriya Juma za muri Kiyovu Sport muzabaza avuye muri Vision amafaranga yaguzwe n'ibihumbi 800 Marteo muri polisi muzamubaze ashyira ku kadoveri rero wamuzanye yarambwiye ati ndaguha ijana tuzamukura he rero Marteo ahita avuga ngo he ijana arambwira ati ngewe n'umushahara ahubwo ni ijana hanyuma uko uzajya ukina umukino niyo aba maca mikari uzajya uzamurwaho ibihumbi 10 n'ukina umukino wa kabiri uzamurwaho ibihumbi 10 ariko dushaka ko muzabona amafaranga y'akazi mwakoze cyane nuko Rezi nuko Kadubiri bagaragarizaga aba bana bakiri batoya uburyo bagomba kubona amafaranga muri football nicyo rero turimo turereka aba bahungu bazamutse turongera duha amahirwe n'abandi bazamuke kuko amahirwe federasiyo baratanze umujiniyoro yemereye gukina kuri lisansi ya juniyoro n'abandi turabaha amahirwe baze bigeragereze ku buryo ejo cyangwa n'ejo bundi aba banyamahanga twaguze igihe baba bagiye bavuga uti mu bana bazamutse ari batanu hari batandatu bashobora kubasimbura niyo ntego dufite turi muri sosiye rero hanyuma rero Emede reka tugushimire ubwo utanze ihumure ku bayovu ndetse hari nabyinshi usobanuye turabifuriza kongera kugaruka mu murongo wa nyawo Kiyovu ikwiye kubirimo mugapambana Kiyovu ifite match ya Marine ikurikira mugahita mwakira Bugesera mugakurikizaho Rayon Sport izo match rwose amahirwe masha wakoze cyane kuzi reka nanjye mbashimire kuri umwanya muduhaye kandi mbizeza ko igihe icyo ari cyo cyose muzadukenera turahari.